Ese ko mbona muri iyi minsi natazi ibintu urimo ra? Ibihe? Mbona utagikora imirimo neza nk'uko bikwiye. Reka genda wose, ubura iki kugira ngo ubikore? Ese uburyo ngo njye mu mirimo kandi uri umwana uhari? Ubwo wambonyemo umukozi wawe? Ariko ugomba kubikora, ntabwo nakora kandi uhari. Ugomba kubikora nyine, nanjye ibyo nkora nawe ugomba kubikora, ariko ntabwo nzi impamvu uba umbwira ngo njye mbikora njyenyine. Ngaho meza phone yanjye rero, jya koza ibyombo kuko ntabwo biryogeje. Njye kugira ute? Jya koza ibyombo. Ariko urasuzugura wose, urabura iki? Nawe ugenda ubyose cyangwa? Ariko wajya umenya ko ndi mukuru wawe. Ibyo se birarya? Sawa. Nawe ugomba kunyubaha nk'uko ndi murumuna wawe, ntugategeze kumwubaha ngo wowe unkoreshe icyo ushatse cyose. Ngaho nta kibazo, genda woze ibyombo. Naho ngiye, naho Sawa, ngaho ngiye. Byihorere. Naho njye nyine wese, nawe ugenda ubyose. Ubu njye mu byombo kandi uhari? Ujyemo nyine. Umva, noneho n'imirimo yose bansigiye gukora nawe ndi bukore, nawe byose urabikora. Uyu munsi mbikora wagiye, sinzi wagiye wibereye mu matelefone, ntabyo nkora nawe urabikora. Wese uraba ukinguye uyajyemo? Ntawe mfite nanjye, wenda ninyabona nzayajyamo. Yego. Yego. Wajya koza amasahani, mama naza ibyo byose uri kwivugisha baraza kubibona. Ahe, nawe urabibona ariko. What be this? What be Nawe what be ibyo this? wakoze, noneho werekane n'ibyo nanze gukora. Ubwo urambwira niba najya kubikora kandi uhari? Ahubwo mama naza ndamubaza niba mwana mbonyemo umukozi ukora ibintu byaha byose mwebwe mwiyicariye. Wiyicariye? Wicaye nyine, ese urahagaze? Usigaye urica inzu wa mwana we. Namaze Nawe nawe ubushizi bw'isoni uzabugezahe? Wimbwira ubusa. Okay, ngiye kubikora. Ugiye kujya ku muhanda kugura amavuta, nuramuka utinze ndakwereka. Kangende nyine, muri sakari kose wigiraga ibiki? Ngaho haguruka rero Noneho tujye. nanjye ndaza saa 2. Saa 2? Saa 2. Urebe aho Saa utaha. 2. Ubwo hano ni mu rugo rwawe ku buryo utaha saa 2? Komeza rero uko sha. Eko sha, uranyita sha nge ngabuzi iwanyu ndya iwanyu, eh, uranyita sha ngabuzi iwanyu ndya iwanyu. Reka genda, nyakurunguruka mu mwobo wawe warungurukagamo aho ngaha, ni kwa so, ni kwa nyoko, ni iwanyu, ni hehe? Naharungurukaga se ubwo ari wowe wahankize? Uzi narebaga ikiza? Ahubwo se wari wabitsemo iki ku buryo uzurunguruka uko wiboneye? Buri muntu wese aba afite ikintu agomba kureba ahantu, uri kumva? Reka sha, ndabaza abantu nk'abo, ubwo wari uri gucunga boro wiba, wayobye rero. Boro ni urabona nsa nk'umujura? Mubi cyane ahubwo, abajura ni nabo bambara neza. Umujene Neza. nkanjye urabona nsa n'umujura? Yego mujene we, ubundi siko numva ufite urujwi nk'urw'abasaza, ufite imyaka ingana? Imyaka yanjye ntabwo ikureba, nta nubwo ukeneye no kuyimenya, wowe ureshya nk'icupa rya mayoneze. Sha, reka nkugire inama, umusore ungana nkawe wagikuriwe, ahubwo njye reka nkugire inama. Bano ngana nkanjye? Oya mva, reka nkugire inama. Reba Uzarya amagi, umusatsi umva, ufite. uzarya amagi mabisi, basi ugire ijwi nk'iry'abantu, kuko uteye ubwoba. Njya amaryi mabisi? Amagi mabisi nyine, ese ntabwo ngo ugende uyateke? Ha, ba, ba, ba. Aho wabereye wari wabona umuntu urya amagi mabisi? Dore ko ariho muhera murwara bwake. Ariko reka nkubaze, warebaga iki? Mbwira, umva, ndaje ndaguteza papa, warebaga iki? Uraje uramuneza. Ndamuguteza nyine, ahubwo ni Noneho ugenda umubwire ko naje no kumureba noneho. Umureba iki se? Mufitanye iyihe gahunda? Gahunda umuntu apangana n'undi ntabwo wayimenya. Nshinzwe kuyimenya kuko uyifatanya na papa wanjye. Papa genda uyimubaze, genda umubwire aze ayimbaze. Yivuga wowe umukeneye nyine, yimbwire. Genda ubwire papa we ko mukeneye. Okay, tuve mu magambo, mwubone urengura n'ibikweto bibi. Ariko imana ubone ndengura? Urengura nyine, none se ushinzwe icyaha ubundi waje guhagarara? Tuza wa mwana we, urugo ntabwo ari urwawe, urugo ni urwa so, ntabwo mwafatanyije kurushinga. Wabikoze, urwo ni urwa papa. Ni urwa so nyine. Ufiteho uburenganzira, nkubone usohoka, gira vuba. Nta burenganzira urufiteho kuko ni urwa so. Okay, ndaje urambona. Ndaje ndakubona, ariko ye abana b'iki gihe. Umva, papa hariya ku muharuro mafatiye igisambo, ni agahungu kareshya nk'umuneke, umva gafite ijwi, kumva kari kuvuga wagira ngo siko karimo kararira. Egera hino Ahubwo umbwire neza. Umva, vayo njya kukakwereka. Oya, banza ushire igihungu umbwire ibyo ari byo. Ni ibiki biteye kuri gusakuza? Nyine ndagiye, ngiye kugura amavuta yo ku muhanda, nkabona karimo kararunguruka nyine mu rugi, ndakaza ngo nje kureba iki. Kagira isoni, kagira ubwoba nyine, ubona kaguye mu kantu, karambwira ngo kari kaje kukureba, ariko njye mbonye kameze nk'igisambo. None se kuri kukita akantu wumva ni gatoya, ugakubita ukikomereza? Ni uko kareshya nk'umuneke. Mbere kariya kaba karakuriye mu rugo. Nk'umuneke? Wakamara ahubwo si n'uwindi kindi gitoki. Ah. Ntabwo ari uw'ikindi gitoki. Kamara. Eh, okay, n'uwa kamara. Yampaye ya data. Oya, tugende ujye kunyereka ibyo ari byo. Umva, tugende njye kumukwereka umurebe, ngo yaraje kukureba, nambaje se amufite Mbese ubundi kuki uri kukita akagegera kandi wumva kari kaje kundeba? Ni igisambo, nuko njye namubonye rega, ni igisambo, ntabwo ari Aha, umuntu. mukobwa we, nawe urancanga, tugende. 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 Nyaguhagarara nk'ipoto, uracyahagaze ahangaha umara iki? Dore koko kareshya nk'ifuni handi imbwa, ntabwo nari ntegereje icyo uje kunkorera. Gakorwe mu bifu. Kaho niko murekeraho. Rekeraho. Papa, dore niba mujura nakubwiraga. Uyu niwe uri kwita umujura? Simbona ari niyo. Ni umujura. Yari ari kurunguruka areba iki? Ariko abantu bose ni kubita abajura. Dore yaje anyita umujura umukobwa wawe. Ngaha niba utari umujura, amubwira icyo waruje kumurebera. Data, mwabiti. Ni byiza. None se bite ko ugeze ubwo witwa umujura, waje utavuga? Ntabwo nabitaye, ariko nta nubwo ndi umujura. Warungurukagamo hano se ushaka icyo ari cyo wabitsemo cyari icyo Wamfashe wibagiriwe? ndunguruka harya. Oya si none se uhagaze ahangaha umara iki? Si uko nkugaruye, ntiwari wirutse, ahubwo vuga vuga. Rata, narinje kureba wa mupira wacu twatayemo hano nimba ugihari, niwo narinje kureba. Umupira se wa mukozi sinabonye yarawukubuye? Ubwo niyo utaye mu bishingo. Twari turimo gukinira hano ku muhanda. Hasi no mu kibuga, ubwo nyine niba waraguyemo. Ariko n'umukobwa wawe namukubita njyewe. Oya, Bigerageze. Ariko- N'umukobwa wawe Akubitwa namukubita. umva. Ashira isoni. Ndavuze ngo muceceke. Uranzibisha. Ibintu byose. Ntibanyire. Uranzibisha. Oya, nimurekere. Ziba 1000 ziba. Ariko wajya ugabanya amahane. Ziba. Wajya ugabanya amahane. Namukubita n'umukobwa wawe. Ubwo papa nawe ushaka kunzamura. Si uko umukobwa kubanye isagunda. Si uko ugiye Dore kuzamura. ni ya Oya. masireyi. Oya, vuga icyo waruje Dore ni ya gukora, vuga icyo waruje masireyi. gukora. Si ugiye Sireyi kugabanya. ni nyina wa nyoko. Icyo narinje gukora nakimubwiye. Ariko ubu muri kumva, uretse ubu muri kumva mufite imbaraga. Kandi Washeza, urumva warwaye. Arumva yasheza, arumva yasheza. Mbahaye tere, ngaho ni mu Rwanda. Arumva yasheza. Oya. Mbahaye tere, ngaho ni mu Rwanda kuko Mbahaye tere. kubahosha byanze. Umwana wawe ni Nawe ngo uri umubyeyi, uri umubyeyi iki se uri gutanya umwana wawe? None ko ndi kukubwira gutuza ukazamura umugambo, kandi n'uyu nguyu nagira ngo Aka gakobwa kawe gafite amashagaga. Umukobwa ni nde? Aka gakobwa kawe Wabasha gafite umusore. Wowe noneho uri n'agahungu k'agace.